Mbere yuko tugaruka kuri ibi bifaru Terminator biteye nkaho ari byo by'ikoranabuhanga rya nyuma Abarusiya bari basigaranye mu bubiko bwabyo mu by'ubwoko bw'ibihambaye kurusha ibindi byose bakoreshaga kugeza ubu ngubu. Reka tunabanze tureba aho imirwano ubu ngubu igeze naho ibera. Muri rusange rero nta handi n'ubundi ni mu bice bya Donbass mu burasirazuba bwa Ukraine. Imirwano n'isibaniro rishya ubu ni ibiri kubera mu mujyi wa Severodonetsk n'inkengero zaho. Ni mu gihe abasirikare b'Uburusiya bongereye nanone ibikorwa byabo by'imirwano mu mbaraga ndetse n'ibitero byinshi bagambiriye ahanini nyine kugenzura ibi bice byose bya Luhansk, umujyi w'ingenzi cyane wa Mariupol baheruka kwigarurira mu minsi ishize watumye babasha kwisuganya noneho barijajara kuko wari waranababereye imbogamizi ikomeye uteye nka bariyeri batarenga. Aho bamariye kuwufata rero nabyo byabahaye ubundi buryo bwihariye n'imbaraga nyinshi mu gutangiza ibitero bishya mu bindi byerekezo bitandukanye muri ibi bice by'Uburasirazuba. Guverineri w'igice cya Luhansk waheruka kuvuga ko Abarusiya ngo bari kurasa ibisasu byinshi cyane biremereye ku mujyi wa Severodonetsk, hakaba hanakorwa ubu ngubu isenya ryo ku rwego rwo hejuru ku nyubako, imihanda n'ibindi bikorwa remezo byose muri ibyo bice. Avuga ko ubu ngubu ingabo z'Abarusiya ngo zikomeje n'ibikorwa byazo byo kuzunguruka uyu mujyi kugira ngo nabo bawigarurire. Intwari igezweho ubu ngubu rero mu ntambara ku Barusiya ni ibifaru byitwa Terminator. Inshingano ibindi bibisanganywe n'ubundi ni ukurinda ibindi bimodoka ari by'intambara n'ibindi bifaru by'andi moko nabyo bashoye ku bwinshi muri Ukraine, ariko abanya Ukraine ibyo ngibyo bakamenya uburyo babishwanyaguza hafi kubimara. Byinshi byahindutse nyuma hirya no hino ku mihanda mu bibaya n'imisozi muri Ukraine, nibyo gushaka ibindi byakorwamo nk'imbabura cyangwa se nyine ibindi, naho intambara yo byarabinaniye. Ibifaru bitontomera kumenya ururu y'ibyuma bikururukaho n'induru itarakanganye cyane cyangwa se ngo ikangane mu gihe kirekire mu ntambara iri kubera muri Ukraine, kuko ahanini buri gatsinda gato gusa k'abasirikare b'abanya Ukraine kimwe yewe n'abaturage basanzwe banyanyagijwemo imbunda nto zigendanwa, ariko z'ubukana buhagije bwo gusengera ibi bifaru kubimara. Izo zikabamo javelin na string azibarundiwe n'Abongereza n'Abanyamerika, ibyo byatumye babasha gutsemba ibifaru bitari bike by'Abarusiya muri ubwo buryo. Ibi bifaru bindi rero bashoye ku kibuga cy'intambara ibyo bita Terminator biranahenze cyane, nabyo Abarusiya rero bakaba bemeye kubishora mu ntambara muri Ukraine bazi neza ko hanahindutse irimbi ry'ibifaru byabo. Ibyo babikoze bamaze kubibara neza ni platoon y'imwe cyangwa peloton y'imwe yabyo gusa bohereje birabarirwa mu 9 gusa, babyubatse mu ngeto ya BMPT ikoranabuhanga bikoranye n'uburyo byo biremereye cyane kandi ibyuma byubakishijwe nabyo bikaba ibyuma by'umubyimba munini cyane ku buryo byo kubirashisha imbunda zitaba nyinshi abanya Ukraine bafite izo ngizo bagenda nago bizashoboke. Akazi kabyo ni uguhiga ibindi bifaru byose ndetse no kurinda ubwo ibindi bifaru by'Abarusiya. Ubutumwa bwihariye bukaba ubwo gusenya ibindi bibonda n'ibindi bifaru byategeshwe ibico y'imirongo y'ibindi bifaru by'Abarusiya. Ibyo ngibyo bya Terminator kuko byo ahanini biba byitegeye mbya ntihabe imbunda nyinshi ndetse n'ibindi bifaru bigenzi byabyo byabasha kubisenya. Iyi platoon n'imwe yabyo ahanini bikaba bigiye kwifashishwa cyane mu ntambara n'ubundi ziri gukorerwa cyane cyane mu mijyi bibiri gusa cyangwa bitatu ngo biba bihagije ku murongo umwe w'urugamba kugira ngo birindire umutekano imbunda zose ziremereye zihabarizwa n'ibico byose byategwa n'ibindi bifaru byo ku ruhande rw'umwanzi. Uko biri kose kohereza ibi bifaru bya Terminator ku rugamba aho bigeze muri Ukraine ngo ni ukugaragaza ko urugamba narwo rwakomeye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuko mu buryo bw'intambara zikoreshwa ibifaru kugeza aka kanya ubwo ari byo byitwa ko bihambaye Abarusiya bafite. Nuko nguko n'inzobere mu by'intambara n'igisirikare zitandukanye nk'umwongereza Justin Cramp abigaragaza mu kiganiro kuri television Sky y'Abongereza, ati ibi bifaru bya Terminator kubyohereza ubu ngubu mu nkengero z'umujyi wa Severodonetsk muri Luhansk ni kimwe n'ahandi hariho hose muri Donbass. Ni ukuvuga mu bundi buryo ko mu bubiko hiturufu ya nyuma y'ubuhangange n'intwari ihambaye ya nyuma Abarusiya bari bafite mu buryo bw'intambara zikorwa hifashishijwe ibi bimodoka by'intambara cyangwa ibifaru nyine, ati ni ikigaragaza ugukomera bidasanzwe nanone ku rugamba muri Donbass. Ku rundi ruhande ariko nanone ngo birashimangira intego Uburusiya bwiyemeje yo kugira ubugenzuzi bw'ibice runaka bwiharira byanze bikunze muri ibi bice by'Uburasirazuba bwa Ukraine. Kohereza y'ubu bwoko bwihariye bw'ibifaru bya Terminator mu ntambara ngo ku rundi ruhande ni ubutumwa batanga ubwo kwigishoboka cyose abagomba kugitanga ariko ibi bice bya Donbass bakabigiramo ubugenzuzi bwihariye nyine.
Terminator n'ubwoko bw'ibi bifaru abarusiya bakoze ku buryo bashyiraho ibibunda bine birasa za misile zisenye ibindi bifaru bikagira n'imbunda nto ebyiri zirasira rimwe amasasu menshi cyane. Buri gifaru muri ibyo ngibyo Terminator bohereje ku mirongo ya mbere y'urugamba muri Ukraine kandi kikanagira machine gun imwe, ubundi kikaba n'icy'umuvuduko utarenga nanone ibirometero 58 ku isaha imwe. Mukongera gukaza ibitero byabo ku mijyi itandukanye muri Ukraine cyane cyane mu bice by'uburasirazuba uvangiye ibitero by'indege. Uburusiya bwari bukeneye n'ubundi kuvugurura cyane imirwanire y'ingabo zabwo ku butaka byihariye no kurinda umutekano w'ibimodokari byabo by'intambara kuko byasengwe ku rundi ruhande ku bwinshi. Uko kubiherekeza rero n'ibindi byo mu bwoko bwa Terminator ngo bishobora kuba bigiye kugira icyo bihindura mu mirwanishirize y'ibyo bifaru ku ruhande rw'Abarusiya. Kugeza aka kanya Abanya-Ukraine mu byegeranyo byabo bagaragaza ko ari imodokari z'intambara zigera muri 365 bamaze gusenya mu zikoreshwa n'ingabo zirwanisha imbunda ziremereye ku butaka ari nazo kenshi ziba zishinzeho. Hanyuma ko ari n'ibifaru bamaze gusenya nabyo by'Abarusiya ngo bibarirwa muri 671. Inzobere nyinshi zigaragaza ko Abarusiya bagabye ibitero barasuzuguye cyane ingabo za Ukraine bibwira ko bazazishoshobikana n'ibyo bisasu bituma babyohereza ku bwinshi kuko ngoko ibyo bifaru byabo nta ndege ziherekeje zibirindira umutekano cyangwa ngo bivangwe n'ibindi nk'ibi ngibi byo mu bwoko bwa Terminator byo kubirinda, ngo bibwiraga ko nta ntwaro abanya Ukraine babona zabisenya kandi koko niko byari bimeze. Ariko ntibyateye kabiri Abongereza n'Abanyamerika n'abandi bose bafatanije ahanini bo mu muryango wa Utani bazi bahaye ku bwinshi mu buryo butangaje zisenya uko byinshi muri ibyo bifaru byo ku ruhande rw'Abarusiya. Uko gutangira kubiherekeza rero hifashishijwe indege n'ibindi bifaru bikomeye kubirusha nabyo ngo bishobora kugira icyo bihindura kinini nanone mu migendekere y'intambara mu bice by'uburasirazuba bwa Ukraine ari naho urugamba rukomereje cyane cyane ubu ngubu muri ibi bihe. Mu 2017 ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'Abarusiya bwemeje ko ubu bwoko bw'ibifaru abandi bise Terminator ngo byakozwe ahanini hagendewe ku byabereye mu rugamba barwanya muri Afghanistan. Aho ngo niho babonye neza ko bagomba guhindura uburyo bubaka ibifaru by'intambara nk'ibi ngibi byo mu bwoko bw'ibi byiswe Terminator bitapfa koroha imbunda izo arizo zose kubirasa ngo bizagire icyo biba. Umwe mu nzobere z'abubaka ibi bifaru mu ruganda rwa UVZ rubikora ku bwinshi avuga ko kwese nta gifaru na kimwe kiriho cyakomera kubirusha ku isoko ahariho hose ku isi kugeza ubu ngubu, kandi ko bifite n'ubushobozi buhambaye bwo kurasa kure kandi mu ngufu zo gusenyera byinshi cyane icyarimwe no mu byerekezo bitandukanye kurusha ibindi bifaru ibyo aribyo byose biriho. Mu bihe bishize ubu bwoko bw'ibifaru bya Terminator Abarusiya baherukaga nanone kubirwanisha muri Siriya. Ku ruhande rwa Ukraine bamwe mu basirikare bakuru nabo bavuze ko ari byinshi Abarusiya bakomeje kubakangisha mu bitero byabo ngo biteguye no guhangana n'ibi bifaru bya Terminator kimwe n'ibindi byari byo byose Moscow yitegura kuboherereza ngo ntacyo batazahangana nacyo. Bemeza ko ubu ngubu bahugiye kugushaka umuti wo gusenya n'ibi bifaru bishya bya Terminator Abarusiya badukanye mu ntambara. Nta kabuza ngo uburyo uko byaba biri kose buriho kandi ngo no kubisenya birashoboka abazabisenya nuko nabo bavuga. iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika, Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2727 cyangwa nanone kuri 0788 44 20 63. iFix Technology Limited. We are Apple Device Experts.